ibihe byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV ni wa mungu abanyarwanda Jesus Kristo wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore ndagira ngo wende mbabwire ko saga yuwitwa Prince Kid abamisi mweto na bamutesi Jolly ni saga ya nimaze iminsi myinshi cyane irimo iratanga umugati kuri YouTube birangiye aza kujyaho saga ya honorable bamporiki nayo ivuga ko ngo honorable bamporiki yafashe karusu ko kamafaranga tutazi umubare kugeza n'ubu ngubu ndetse ino saga kabari imira trendinga ku rukuta rwa YouTube kuri ubu ngubu ndetse no kuri Twitter niho hano akunze kubibona cyane abandi barimo barabicisha ku rubuga rwa Facebook n'abantu nyine bigaragara ko bahoze barwanya bamporiki kuva na kera urumva nibo bantu barimo baragenda kujya kubivuga cyane kuri Facebook n'ibiki byose ndagira ngo mbabwire ku rubuga rwa Facebook rukunda gukoreshwa cyane n'aba bantu twita ibigarasha ibigarasha n'ibyo nabonye bikunda kwandika kuri Facebook cyane kuko niyo hantu hashobora kuba hajya amagambo menshi menshi ashoboka umuntu ashobora kwandika na page esheshatu Twitter rero yo irakurimita ntago bakunda kuyikoresha kandi n'abantu bavuga byinshi umuntu wese uvuga ibintu byo guharabika akunda gukoresha Facebook ko ni iguhereza umwanya wo kuba wavuga ibintu byinshi bidafite n'ibidafite umumaro ugasanga harimo n'ama repetition menshi aribyo bita tautologie mu rurimi rw'igifaransa ku rubuga rwa nuza rwa Twitter rero haje umugabo bita Apotre Mutabazi Apotre Mutabazi ngira ngo wenda abantu bamwe na bamwe muramuzi kuko umugabo nawe nabonye utoroshye ukunda gukora ibintu by'amanalize akenshi na kenshi analize za Apotre Mutabazi ku bwanjye mbona ari analize zo guca imanza zirimo ubwishongore bwinshi zirimo gukasa kwinshi abarimo gukasa kwinshi cyane gukasa agakasa kabisa ukabona ko yakasije ariko afitemo n'ubwitonzi mu bintu akora bwo gushaka kujijisha agaragaza ko wenda nawe arimo arajyanderana mu murongo umwe n'abandi ariko ariko mbambona nge aho ni ku bwanjye mbambona nyine mbambona urebye video ze uhita umenye nyine uko ameze tu bisimbi mbivuze ngambiri wenda kuba nateranya kubo akoraho inkuru cyangwa se wenda abakasa ariko gusa nyine ku bantu mushobora kuba mumureba ngira ngo mujye mureba uburyo avugamo n'uburyo atsindagiramo ibintu rimwe na rimwe ugasanga arakasa cyane kurenza uko yatangamo ibyo ashaka kuvuga mbese njya nibuka rimwe yigeze gukasa uwitwa Gitwaza ukuntu bigeze gukozanya na Gitwaza ikindi gihe nabonye muri video yakoze uyu munsi yavuze ko ngo yigeze gukozanyaho na honorable bamporiki yabivuze muri video byo ngibyo ubwo urumva ko ibyo arimo aravuga byose ameze nk'umuntu nawe ugambiriye wenda nko kumukirira ku mubyimba ku byamubayeho wenda ko gakoreka tukihorera ariko kaba kavuzwe kandi uramutse ugiye gukora analyse nyine uraza kubona ibyo nari ngendereye kuvuga nyuma yaho haza kuza ngo undi muntu nawe usigarigize umu analyst ariko ibi uwitwa Fatakumavuta yihaye nge kuri je ubwanjye mbona ari nka judgment yigize umujije ahubwo se umu analyst kuko nabonye inkuru yakoze mu kanya kuyo bita 3D TV arimo arakasa ndetse no guca imanza no gushinja abantu urumva honorable bamporiki kugeza n'ubu ngubu nubwo wenda we yemereye icyaha ariko ubushinja cyaha ntibura gushyiraho icyaha we gusa yakemeye icyaha yakemeye cyo kuba yarafashe indonyi yanze no kubyita rusko byita indonyi mu yindi mvugo gusa ariko icyaha aracyemera kuba yarabikoze witwa Fatakumavuta namubonye alire yararimo niyo kwemeza neza bamporiki anagaragaza n'abandi bameze nka we anagaragaza ibihano ndetse yakagombye gufatirwa cyangwa se azafatirwa urumva akazi k'ubucamanza kose kaba kakozwe ubucamanza sinza ahubwo no kugenda boza bagafata ibitekerezo bya Mutabazi bagafata ibitekerezo bya bamporiki maze bakabidevelopa bagagira icyo bakora kuko nabonye akazi k'ubucamanza bamaze kugakora kandi ibi ngibi njyewe ku bwanjye mbona atari ibintu bikwiye burya akazi k'ubucamanza akaba ari ak'ubucamanza aba baza bashinja kereka wenda ufite ibindi bimenyetso simusiga uzajya gutangira mu butabera naho ubundi hano kumugaragaraho
bambona umuntu abatarabihererwa uburenganzira ndetse no bubasha bwo kuba yabikora hano ku mbuga nkoranyambaga. Ibi ni ibintu maze iminsi nimo ndabwira abantu bose basigaye barigiza banaliste ku bantu bafunzwe cyangwa se abantu bagikurikiranwa n'ubutabera. Abantu benshi basigaye baza bakabacira imanza bakagira gute bakagira gute. Ikimba baza gusa nuko ibyo babe expecting atari ko bigenda. Bivuze ngo uwo muntu namutse abishatse yaza akagusuwinga kubyaha wagiye umushinga umubeshyira ubikiramo makabya nkuru abishaka yaza akagusuwinga da icyaha kitamuhamye yaza akagusuwinga. Ibyo ngibyo ni ibintu ababiyise abanaliste batarimo baratenaho konti. None aha ngaha barimo barita ku mugati wa YouTube bagakora ibyo bashaka bagakasa cyane cyane icyo bita gukasa cyo barimo barakasa. Nagiye kubona mbona abo bita bafata ku mavuta barimo baranabyita ngo ni operasiyo. Operasiyo igendereye ko harabika ugapfubya ukadiminiwa umuntu ukamudiscrimina. Simbizi kubwanjye simbizi ariko ubaye uri umuhanga nyine urabyumva. Uko navuganye n'abantu benshi cyane b'abahanga barambwira bati witwa Apotre Mutabazi arakasa n'umukaseri cyane arakasa cyane. Witwa Fatakumavuta we ngo ntago baramenya neza ibyarimo ubwo nawe ubwe ntago abizi. Ni operasiyo gusa nyine bitekereza bwana ariko ntago baramenya ibyarimo nawe ubwe ntago aramenya ibyarimo. Kuko akazi k'ubushinja cyaha itangiye kubwindirira cyane. Kuko no kuvuga ngo ikintu abashaka bagira ngo nibajya gukora wenda nka judgment baze bavuge ngo tugendereye ku nkuru twabonye kwafata ku mavuta. Kandi ibyo ngibyo ubutabera ntibuteze na rimwe kuzabikoresha iyo turufu ntibiteze no kuzanabaho. Ahubwo ufata ku mavuta wavuze ibi nibi nawe baramuhamagara kuri uwo munsi akaza akavuga ibyo yabonye. Kubisubiramo imbere y'ubutabera ko bamwe na bamwe bizajya bagorora. Ndimo ndabivuga burya nisekera ariko bamwe na bamwe nzajya mbabona imbere y'ubutabera baje kuza kwisobanura nyine ibyo bavuze koko niba koko byarabayeho. Kuba umuanaliste nta muntu byanze ariko ba umuanaliste nibura basi ugira logique. Gira logique kwanza muri wowe. Iyo rero uri umuanaliste utagira logique y'ibyo ugiye kuvuga akenshi na kenshi usanga urimo urarasa imbogo. Ari byo abo banaliste bacu ndimo ndagenda mbona barasa imbogo ngo ibintu akabivuga uko bitari gutya nagurye simbizi. Ariko abantu banjye rwose ndagira ngo mbisabira abantu mukuri cya Kasuku Media TV ahangaha muri comment munyibwirire Fatakumavuta na Apotre Mutabazi mwebwe mubabona muti muntu bizanga muri comment Fatakumavuta na Apotre Mutabazi mwebwe murimo murababona murimo murababona muti kugira ngo noneho wenda natwe tumenye ngo ibyo turimo turavuga se ko kuri aba bantu birakwiye na bakaseri cyangwa se n'abanaliste nkuko babyitirira ubundi mumufata mu cyegi sata iri Kasuku Media TV ni wa mungu abanyarwanda Jesus Kristo wamipanga icyogire mu nkuba umwami w'abagore. Ndagira ngo mbabwire ko muramutse mukoze subscribe byaha bari ingenzi ariko utadayikoze ntacyo bitwaye.